ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mwese aho muherereye. Ndabizi neza ko turi mu ngo zacu, yaba mu gihugu cyacu ndetse no mu bindi bihugu hirya no hino, yaba muri Afurika ndetse no ku migabane itandukanye iri Burayi. Twese turi mu ngo zacu bitewe n'icyorezo cya coronavirus kirimo kugenda gisa no kigwira cyangwa se gikwirakwira mu bihugu bitandukanye ku isi. Rero birashoboka ko nkurikiranye uri mu cyumba cyawe cyangwa se uri muri salo yawe cyangwa se wiyicariye hanze, ndagushuhuje mu izina rya Yesu Kristo cyangwa nkurikiranye kuri televiziyo yawe, ahabwa umugisha n'Imana. Rero ndifuza ko turushaho kugenda tuganira ijambo ry'Imana, ijambo ridasanzwe, ijambo ry'umugisha, ko ari naryo tugenda tuboneramo agakiza, tuboneramo ubutabazi bw'Imana. Ndabibutsa rero ko turi mu masengesho y'ukwezi, twatangiye mu kwa gatatu, ayo masengesho akaba azarangira n'ubundi mu kwa kane. Ariko uhereye kuri uyu munsi wa none, kuri uyu mukwe ku itariki ya 30, dushigaje iminsi rero kugira ngo amasengesho yacu arangire. Rero gahunda yacu yo dufite guhera kuri uyu munsi wa none muri mubango ni ukuva kuri uyu wa mbere akazarangira ku cyumweru. Gahunda dufite nk'abakristu ni gahunda yo kugira ngo dufate umwanya wo gusengera igihugu cyacu ndetse no gusengera Afurika muri rusange ndetse n'isi yose muri rusange, kugira ngo Imana ize idukirize iki cyago cya coronavirus ndetse n'izindi ndwara zose mu by'ukuri zitandukanye ziri ku isi. Rero ndagusaba wowe unkurikiranye, ese urifuza kwifatanya natwe? Imana iguha umugisha ko ugiye gufatanya natwe mu gusenga Imana. Rero gahunda dufite imeze gutya muri iyi minsi irindwi isigaye. Gahunda dufite ni imeze gutya, ngo ku munsi tuzajya dufata iminota 30 yo gusenga Imana ku munsi. Ntabwo ari ugusenga mu gitondo umuntu akibyuka, oya, ntabwo ari ugusenga umuntu agiye kuryama. Ibyo ntibyari ibintu bisanzwe, ni ibintu bisanzwe ku n'ubundi ku muntu wari usanzwe usenga. Ariko nubwo ngo ku manwa tugiye kujya dufata iminota 30 yo gusenga Imana. Tuzadusenga gute rero? Tuzadusenga gute? Tuzadufata iminota 15 yo gusoma ijambo ry'Imana, indi 15 akaba ari yo gusenga. Imana igushoboze, Imana igufashe kugira ngo uzabane natwe. Ikindi gahunda dufite ni ukwandika ibyifuzo birindwi. Aho wabyandika rose ugahera kuri uyu munsi wa none muri iyo minota 30 usenga ubisaba Imana. Ibyo byifuzo uko ari birindwi ugapfukama aho uri ugasenga Imana, ukavuga ati, Imana ndashaka gukora iki, ndashaka gukora iki. Ariko ikizaza ku mwanya wa mbere tuzasangiraho twese ni ukugira ngo Imana izitabare isi muri rusange ndetse inatabare n'igihugu cyacu cy'icyorezo cya coronavirus. Imana igitsinde, kidukureho, niba ari n'ibyaha byacu muri iyi minsi irindwi, abantu bihane, abantu bace bugufiya, kugira ngo Imana y'inyembabazi izitugire neza. Hanyuma ubwo ibindi byifuzo bitandatu byose ni muri gahunda zawe cyangwa se ibyo ushaka ko Imana ikora. Ku bakristu bacu rero mwese aho muri ndabegereje, kandi nawe udukurikiranye online birashoboka ko ari bwo bwa mbere udukurikiranye cyangwa se wari usanzwe udukurikirana, twe twari tumaze iminsi mu masengesho y'ukwezi yo kwakira ikimenyetso cy'ibyiza. Mfite kwizera ko n'ubundi iminsi irindwi Imana yaduha ikimenyetso cy'ibyiza ku buzima bwacu, ku buzima bwawe, mu rugo rwawe, ku muryango wawe ndetse no mu gihugu cyacu. Mu minsi irindwi turabizi neza ko Imana izaduha ikimenyetso cy'ibyiza. Ni uko amasengesho yacu ateye. Hanyuma buri munsi muzajya mudukurikirana online kuri YouTube. Buri munsi tuzatunyuzaho ijambo Imana yaduhaye cyangwa se ubuhanuzi Imana izaba yaduhaye buri munsi. Uzajya butangira kuva isaa sita zuzuye online kuri YouTube. Icyo usabwa ni iki rero uwo nkurikiranye? Ni ukugenda ugakanda subscribe, ahantu uba uze kubona akantu k'umutuku ukandamo, wamara gukandamo iruhande rwa hari akantu kameze nk'akazogera ukagakandamo. Ibyo nubikora ni ukugira ngo ujye uhora udukurikirana muri iyi minsi irindwi, kugira ngo byibuza ijambo ry'Imana ujye ubasha kurikurikirana unaryumve. Ushobora no gukora like, ushobora no kwandika comment aho hasi kuko tuba tuzisoma, tuba tuzibona,
ushobora gushyiramo ibyifuzo byawe, ushobora kuba ati pasa ndifuza ko munsengera, ushobora ufite uburenganzira bwo wanabyandika tukabisoma ko turabisengera, n'uwo bagenda babyandika mba ngenda mbibona kandi fata umwanya wo kubisanya ugukora no ushobora no uko wakora share ukabyoreza ukabisharinga mu yandi magurupe mu by'ukuri cyangwa se ku nshuti zawe ku bavandimwe nawe akarushaho kumva ijambo ry'Imana ko iki gihe turimo mu by'ukuri nicyo kumva ijambo ry'Imana dukeneye kumenya ngo ese Imana idushakaho iki ese Imana irashaka ko twitwara gute ese iyi ndwara mu by'ukuri Imana irashaka kuko abantu benshi buzuye kwiheba kwinshi ariko ndabahumuriza mbabwira ngo dufite ijambo ryahantu cyangwa se dufite Imana ishoboye byose rero amahoro y'Imana abane nawe ahureho dukurikiranye ndakwifuriza uburinzi bw'Imana ndakwifuriza gukomeza kugubwa neza bw'ineza y'Imana Imana idufiteho umugambi mwinshi rero nukuvuga ngo nugwera kuri uyu wa mbere tukazasoza ku cyumweru buri munsi online kuri YouTube ukazajya dukurikirana buri saa sita zuzuye zamanwa buri gihe Imana rero ibahe umugisha mwese aho muri kuva mwemeye cyangwa se mubyumvishe ndetse n'abagiye kwifatanya natwe kugira ngo uyu munsi irenge mu by'ukuri dusengere igihugu cyacu tunasengera n'ibyifuzo byacu byo kwakira ikimenyetso kibyiza mbere y'ibindi byose yo kugira ngo twinjire mu ijambo ry'Imana ndagira mu by'ukuri tubanze duce bugufi dusenge nawe itegure nawe dusenge Imana aho uri duce bugufi dusenge Imana kadusenge numva amaze kwitegura mana mu izina rya Yesu Kristo uri Imana ifite imbaraga uri Imana y'ubushobozi uri Imana yo kwizerwa uri Imana idahenuka mana kandi uri Imana ishoboye byose duciye bugufi kubw'imbabazi zawe duciye bugufi kubw'ineza ya mana turakwingize ngo bana natwe mwaka kane turi mu masengesho y'iminsi 30 yo gusenga dusigaje mana iminsi kugira ngo yuzure iminsi twihaye ni gahunda yo kwakira ikimenyetso cy'ibyiza mana Harune dukurikiranye akakanya muri we ahita agambira ko yafatanye na kugira ngo dusengere igihugu cyacu ndetse n'isi rusange kuko twebwe twananiwe ariko hejuru imbaraga zose Imana no kuba turiho turokubwi neza yawe Mana uduciye bugufi ngo akakanya uhumurize imitima yacu ukomeze imitima yacu Mana ubwoba bugende kuheba kwiganyira bigende ahubwo mwana aya masengesho y'iminsi 7 uduhe kwizera kugira ngo tuzabone neza kandi natwe tuyakora cyangwa se tuyarimo n'uyatangiye dufite kwizera ko hari icyo uzakora ubwumbwiga imbabazi zawe n'urukundo rwawe rwiza babari abatuye isi babarira bari bose mana twese twejeje amaraso ya Yesu Kristo wongera utwishimye urakoze mana ko ugiye kwa natwe dusengera ijambo ritubere ijambo ry'umugisha ritubere ijambo ridasanzwe rihumurize benshi rirengere benshi mana kandi mana turibone mu butsinzi turemo budahangara bimenyekane ko ari wowe mana bimenyekane kuri Imana ikora turagushimira data twese ko uje kubana natwe mwaka kanya muri byose ni mu izina rya Yesu Kristo amen Imana igumugisha Imana igumugisha kwifatanya natwe ndagira ngo rero twinjire mu ijambo ry'Imana twumve icyo Imana igiye kuvugana natwe uyu munsi umunsi udasanzwe umunsi w'umugisha turasoma Zaburi ni nsanganyamatsiko tumazemo igihe tumazemo hafi ukwezi tugendera muri iyo jambo tumaze iminsi tugenderamo nubundi sindibuze kujya kure yajya wabona ryangwa ryo nubundi dusoma turushaho kuganira Zaburi ya 86 turasoma n'umurongo wa 17 Zaburi ya 86 n'umurongo wa 17 haravuze ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga bakireba mwari kuko wite kunabaye ukamara umubabaro turisubiremo Zaburi ya 86 umurongo wa 17 unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga bakireba mwari kuko wite kunabaye ukamara umubabaro twakira ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu Kristo ndifuza ko tuganira ku ijambo nubundi rivuga ngo kwakira ikimenyetso cy'ibyiza iyi minsi turimo amasengesho tumazemo igihe ndetse nawe ufatanyije natwe muri iyi minsi 7 isoza ndifuza mu by'ukuri ko Imana ishyira ishimwe mu kanwa kawe ndifuza ko Imana iguha ikimenyetso cy'ibyiza Dawidi rero niwe arivuze aravuga ngo Mana unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga bakireba mwaye ni ijambo ryavuzwe n'umugaragu witwa Dawidi Dawidi ukomoka kwa Yesaya
murabizi ko yanyuze mu buzima busa naho bugoranye, yanyuze mu buzima naho busa naho bumugoye cyane, kuko yaje kwangwa n'ababyeyi be, naje kwangwa n'ababyeyi be, ko murabyuka kugira cyaje kugera Dawidi yisanze arimo araragira inama, aragira inka, iyo ngiyo ataza ababyeyi be, kandi afite abandi bafindi imwe arimo ba Aminadabu na Bashama n'abandi Dawidi aba muri ubwo buzima. Ariko ndashima Imana ko Imana igitanga amahirwe ya kabiri. Buriya ni abantu bakwanga, Imana ntiyakwanga. Yaje kwandika muri Zaburi ya 27 umurongo wa 10, yaravuze ngo ubwo data na mabana ya ngo Uwiteka we yarandawe. Ndashima Imana ko ni abantu bakwanga, Imana ntiyakwanga. Ni abantu bakuvaho, ntabwo Imana yakuvaho. Ni abantu bakwihakana, ntabwo Imana izigera ikwihakana. Yaravuze ati rero ubwo data na mabana ye ngo ariko Uwiteka yarandaruye. Ageze kuri 13 aravuga ngo mbana ararabye iyo naza kwizera kugira neza kuwiteka. Ndashima Imana ko Imana yagiye ibana nawe, cyangwa se Imana yagiye ikurinda wumurikiranye aho rero ari hose. Bisobanura ngo ni Imana igufiteho umugambi. Ibiba byarakwishe, biba byarakwishe kera. Rero wikwiheba ngo unakangwe n'indwara ya coronavirus cyangwa se n'ikindi cyorezo runaka ufite cyangwa izindi ntambara ufite. Ndagira ngo utangarize ngo hejuru y'imbaraga zose hari imbaraga z'Imana. Dawidi nta byiringiro yari afite, ariko nubwo ababyeyi basa n'abo bamwihakanye bakamufata mu gihe abandi bafite imwe bajya ku mashuri bakiga, bari abasirikare bakomeye mu nzego z'ubuyobozi runaka, ariko Dawidi we yisanga arimo araragira inama. Birashoboka ko nawe umurikiranye hari ubuzima wisanzemo utifuzaga, utashakaga, ariko nubwo buhagazemo ndashima Imana na ushima Imana ko butaguhitanye. Mu gihe rero butaguhitanye, hari ikintu Imana ije gukora muri aya masengesho turimo, ndetse no kuri munsi dutangiye iminsi irindwi, hari ikimenyetso cy'ibyiza Imana igiye gushira ku buzima bwawe. Dawidi rero abayeho nga asangana ahandi yakura amahirwe uretse gusenga, n'ahandi yagomba gukura amahirwe uretse mu gusenga. Niyo mpamvu yanditse Zaburi igice cya mbere iyo wasomye, yaravuze ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Niko yavuze, hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagare mu nzira y'iki yabakobanye n'iyicare n'abanyabyaha. Aya ni amagambo Dawidi yagiye avuga, avuga ngo ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa n'ijoro. Kubera iki? Ahubwo numva ngo mu gusenga harimo imbaraga zidasanzwe, mu gusenga harimo kunesha, mu gusenga harimo umunezero, mu gusenga harimo ubutsinzi, mu gusenga harimo kugarurirwa cyangwa se mu gusenga harimo kugarurirwa ibyo wanyazwe, mu gusenga harimo ubutsinzi, mu gusenga harimo uburinzi, mu gusenga harimo amahoro, mu gusenga harimo igikundiro. Uwo umurikiranye, ndagira ngo nawe unyemerere ufatikanye natwe mwaya masengesho turimo. Wizere Imana, ibyo ubona ko bidashoboka, mu gusenga birashoboka. Yaba ni indwara ya coronavirus iteye abantu benshi ubwoba, kugera umunsi wa none nta mukire, nta mukene, iyo ndwara wari wese iramufata. Kugera n'ibindi bihugu n'ufite amafaranga ntacyo arimo aramumarira, kuko ntibemeye gusohoka, ntibemeye kuva mu nzu, cyane mu Butaliyani niho isa naho irimo kuganza cyane. Ntibemeye no kurenga umuryango wabo, bo ntibyemeye na busa. Bigaragara rero amafaranga arayafite ariko ntacyo amumariye, aho ageze arumva agiye gupfa. Ariko nagira ngo utangarize ngo ibyo twebwe tudashoboye hari Imana ibishoboye, ibyananiye abantu hari Uwiteka wabikora. Dawidi rero nawe yaravuze ngo ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira ku manywa na nijoro, ntabwo agomba kwicara n'abakobanyi. Ni umusanga mu bye harunaka, ahubwo we amategeko y'Imana niyo ahora yishimira ku manywa nijoro. Akomeza avuga ku murongo wa 3 ngo uwazahanywa n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyangwa se azahanywa n'umuntu wibera muri Kristo Yesu, azabana n'umuntu wamaze kuzura ubwiza bw'Imana, wamaze kuzura umwuka wera. Yaravuga ngo cyera imbuto zacu igihe cyacu, kandi ibibabi byabyo ni byuma. Icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Haleluya. Bigaragara ngo iyo uri muri Kristo Yesu, icyo ukoze cyose mu by'ukuri kibasha kukubera cyiza. Rero ayo ni amagambo Dawidi yagiye avuga yaratawe akomeza gusenga. Nari ndimo nakubwira ngo turi mu masengesho yo kwakira ikimenyetso cy'ibyo. Ndifuza ko uyu munsi cyangwa se iminsi irindwi isigaye
Imana ishira ishimwe mu kanwa kawe. Ndahamya neza mfite kwizera ko hari ikimenyetso cy'ibyiza ugiye kwakira mu izina rya Yesu. Aho urahari hose unkurikiranye ndabyize hari ikimenyetso cy'ibyiza Imana igiye gushira mu kanwa kawe, igiye gushira mu rugo rwawe. Niba uri n'umugabo, hari ishimwe Imana igiye kuguha, wa mama we cyangwa se wa mudamu we, hari ishimwe Imana igiye guha nawe usa naho wihebye, usa naho udafite ibyiringiro. Dawidi nta byiringiro yari afite, ariko kubera iki? Hari yamumenye kera. Nawe rero Imana irimo iravugana nawe ko ije kuguha ikimenyetso cy'ibyiza mu izina rya Yesu Kristo. Hari ikintu cya mbere ngira ngo nkwifurize mwaya masengesho y'iminsi irindwi. Ikintu cya mbere nkwifurize, ndagira ngo Imana izumve gusenga kwawe. Ima ahure akuzasenga uko ariko kose ayirimo gusenga ayiri yose. Ndagira ngo uyu munsi wa none mwaya masengesho y'iminsi yirindwi dusigaje kugira ngo yuzuze ukwezi, ndagusaba ngo Imana yo mu ijuru cyangwa ndasaba Imana yo mu ijuru ijya yumva gusenga. Imana izumve gusenga kwa ukuzasaba uko ariko kose, ukuzasenga uko ariko kose, uburyo ubwo ari bwo bwose Imana izumve gusenga kwa, kandi izumve nayo wasenze ayariyo yose, ayariyo yose. Mana mu izina rya Yesu Kristo mumbabazi zawe mu rukundo rwawe rwiza, uwari wese Mana uzasenga aya masengesho n'umurikiranye Mana uzumve gusenga kwe no gusaba kwe, wumvishe gusenga kwa Yabesi uhaza kwifuza kwe. Mana nifurije uwari wese uzasenga aya masengesho uzumve gusenga kwe, akira kumva gusengwa kw'Imana, humura amasengesho uzasenga yose. Imana nye ikwemere ko izumva gusenga kwawe, kandi Imana amaze kumva gusenga kwawe irazi gakora. Icya kabiri nifuza, ndagira ngo Imana izibuka amasezerano yakuvuzeho. Hari amasezerano Imana yakuvuzeho menshi, birashobora ko amaze igihe kinini, birashobora ko amaze imyaka myinshi, ariko ndagira ngo Imana yo mu ijuru ijya yumva gusenga. Niko ijambo ryambwiye muri Zaburi 102 murongo wa 17:18, aravuga ngo ijya yumva gusenga kw'abantu batagira shinge na rugero, ngo kandi idasuzuguye gusenga kwabo. Ndasaba Imana yo mu ijuru izumva, izibuke amasezerano yose yakuvuzeho binyuze mu ijambo ry'Imana, binyuze mu buhanuzi bw'abagaragu b'Imana, binyuze mu iyerekwa, binyuze mu nzozi. Imana yo mu ijuru yibuke, kuko ijambo ryarambwiye mu kuva, dusomye igitabo cyo kuva mu bice were mu bice bibiri, ibiri yavuga ngo Abisirayeli bagiye ngo Farawo ngo amaze kubakoresha uburetwa. Niko ijambo rimbwira ngo babakoresha uburetwa cyane, barababara cyane, ngo bagera gutangira gutaka, ngo gutaka kuva batangira kuniha. Buriya umuntu ajya kuniha ariko bikomeye, birashobora ko nawe wari umuzima no gutaka byari byanze, kuko buriya umuntu ataka agifite umwuka. Iyo umuntu ataka abasakuza abantu bakumva, ariko iyo umuntu atangiye kuniha nuri hanze naba mwumva, nuri mu kindi cyumba naba yumva. Birabuze ngo Imana irangije yibuka isezerano yavuganye na Abrahamu na Isaka. Ntabwo yigeze yibuka, yibutse ko hari icyo yavuganye na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Nawe ndagira ngo Imana yibuka amasezerano yawe, yibuke ko hari icyo yakuvuzeho, yibuke ko hari icyo yakuvuze utaravuka, yakivuze ukiri mu nda y'ababyeyi bawe. Imana yibuke ko hari amasezerano yasezeranyije ababyeyi bawe bakigutwite. Imana yibuke ko hari icyo yavuganye na Abrahamu na Isaka. Imana yibuke amasezerano yawe ayo ariyo yose, amubona ko watangiye kuyacikamo intege cyangwa se amubona ko watangiye kuyarambirwamo. Mwaya masengesho Mana ndasabye uzibuke amasezerano y'abana bawe, ubahe ikimenyetso cy'ibyiza. Imana ikugire neza cyane, ifite kwizera kurimo kugenda urwango, ndabyakire mu izina rya Yesu Kristo. Icya gatatu nifuza, Imana izibuka imirimo yawe yose. Hari imirimo wagiye ukora mu by'ukuri itandukanye, sindibuze kuyirondora. Imirimo itandukanye harimo ubugira neza, harimo gufasha, harimo ibintu gusurana, gusura abarwayi, gufasha abakene, gusengera n'abantu. Harimo imirimo myinshi mu by'ukuri nakwirirwa indondora. Hari wafashije agiye kuburara, hari abana runaka wishyura amashuri, ni ibintu bitandukanye unkurikiranye, imirimo urayizi. Rero ndagira ngo Imana Tabita yari yapfuye agarwa kubw'imirimo, ngo Petero ahageze yasanze ngo abana bari ababyeyi baravuga ati uyu muntu akiri muzima yari w'umumaro. Petero
ajya gusenga agiye gusenga asenga ayereka Imana imirimo Tabita yakoze akiriho. Nawe rero ndagira ngo Imana yibuke imirimo iyo ariyo yose. Na ndahamya neza ko na muntu udafite umurimo igihe akantu yibukiro gusa mwayamasengesha Imana yibuke imirimo yawe iguhe ikimenyetso cy'ibyiza mu izina ryande Yesu Kristo. Hanyuma icya kane ndagira ngo Imana izibuka amaturo yawe ariyo yose. Amaturo ari mu buryo bugera muri bibiri cyangwa se butatu. Hari amaturo y'umutima ukunze biravuga mu migani ngo amaturo umuntu atanga amuhesha inzira kandi akamugeza mu bakomeye. Imana yibuka amaturo wagiye utanga mu nsengero n'ahandi hatandukanye. Aya maturo aguhesha inzira, aguhesha kwakira ikimenyetso cy'ibyiza, hakaba n'amaturo y'ishimwe. Imana itunzwe n'amashimwe. Ijambo ridusanga muri byose dushima Imana. Imana yibuka amashimwe yose wagiye utanga iguhe ikimenyetso cy'ibyiza, akaba n'amaturo y'ibyacumi. Biravuze ngo umuntu atanga icyacumi Imana izagomorora imigisha. Imana yibuka icyacumi wagiye utanga ugifite akazi batarakwirukana cyangwa se utarakavamo. Imana ibyibuke ishingire iguha akazi k'umugisha. Imana yibuka icyacumi urimo uratanga muri iki gihe. Imana igushyiraho uburinzi mu by'ukuri iguhe ikimenyetso cy'ibyo. Imana yibuke mwaya masengesho yibuka amaturo yawe. Hanyuma icya gatanu, Imana yibuke abantu wafashije bose. Abantu wagiye ufasha runaka mu buryo butazwi ariko wuzi. Imana igenda ibyibuke mu by'ukuri, igenda yibuka abantu wagiye ufasha, wagiye ugira inama, abantu wagiye ubwiriza bagakizwa. Byose ni imirimo Imana igenda yibuka ibyo bintu byose. Imana ihere guhe ikimenyetso cy'ibyiza. Hanyuma ikindi Imana turi mu kintu cya gatanu, ikindi Imana yibuka amarira yawe warize. Amarira yawe yose warize. Imana yibuka amarira yawe. Wowe unkurikiranye mama, birashoboka ufite agahinda kenshi utunzwe n'amarira, urasenga wuzuye amarira, Imana ijya yumva gusenga kw'abantu batagira shinya rugero. Imana wa mama we yibuka amarira yawe yariyo yose. Imana yashingireho iguhe ikimenyetso cy'ibyiza. Nawe wa mugabo we, Imana iguhe ikimenyetso cy'ibyiza. Yibuka amarira ya agahinda ka imimbiri muri wowe. Imana irebe ayo marira nako gahinda iguhe ikimenyetso cy'ibyiza. Ni nako nsabira nawe wa musore cyangwa nawe umukobwa, Imana yibuka amarira yawe. Buri Imana ijya yibuka amarira. Biraba ngo Abisirayeli iyo bageragezwaga nta kindi cyabaga ngo bashoga abadamu bazikurira cyane ngo bakajya imbere y'Imana cyangwa bakajya ahera bakarira gusa. Imana yo mu ijuru ikareba amarira. Rero ndagira ngo Imana yumva amarira ya ayo ngayo cyangwa se irebe kwihangana kwa, irebe gutuza kwa. Imana ikugirire neza. Rero Imana iguha umugisha aho uri hose. Ibyo ni byo mwifurije kuri uyu wa mbere, umunsi udasanzwe, umunsi w'umugisha. Kandi nsaba ngo Imana nk'uko ijambo rya tuvuga ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga. Iyo wakira ikimenyetso cy'ibyiza abakwanga barakireba bagakizwa, barakireba bakagusembozi, barakireba bagaca bugufi. Yewe natwe isi yose Imana itwereke ikimenyetso cy'ibyiza idukize iyi coronavirus kugira ngo nayo imenye ko hejuru imbaraga zayo ari imbaraga z'Imana. Kandi Imana iduhe ikimenyetso cy'ibyiza nk'abanyarwanda, uburinzi bw'Imana butugaragareho kugira ngo abatwanga babirebe babone ko dufite Imana ishoboye byose, kandi ko dufite Imana hari icyo yatuvuzeho kubw'imbaraga z'Imana. Aho uri rero ndakwifuriza iyo migisha iva ku Mana, kandi Imana igukomeze guhimbaraga zo kubana natwe were kuri wa mbere tukazageza ku cyumweru amasengesho y'iminsi irindwi yuzuza ukwezi kugira ngo turangize amasengesho yacu y'ukwezi yo kwakira ikimenyetso cy'ibyiza. Habwa umugisha n'Imana. Mwibutsa gusa ngo n'amasengesho tuzajya dusenga muri ibi byiciro twahere kuri uyu munsi w'uwambere, uwo ku wa mbere tukazasoza ku cyumweru. Tuzadufata iminota 30 ku munsi yo gusenga Imana turi mu ngo zacu aho urari hose, 15 yo gusoma ijambo ry'Imana na 15 yo gusenga. Hanyuma ukandika ibyifuzo ku rupapuro cyangwa se muri agenda n'ahandi n'ahandi wateganyije, ukandika ibyifuzo birindwi ukajya upfukama muri iyo minota 30 ubisengera ubisaba Imana.
ariko icyifuzo cy'ambere n'icyo gusengera igihugu cyacu urwanda ndetse n'isi yose muri rusange kugira ngo Imana dukize iyi coronavirus ndetse n'ibindi byorezo byose byazagambira kuzaza lero ndetse nababwira ngo buri munsi tuzadutambutsa ijambo ry'Imana live kuri YouTube kuva saa sita zuzuye amahoro y'Imana akomeze kubana namwe ndagira ngo duce bugufi dusenge Mana mu izina ya Yesu turagushimye kuri Imana ifite imbaraga turagushimye kuri Imana yo kwizerwa kandi turagushimye kushoboye byose turagushimye kuri hejuru y'amajuru Mana nawe wanye nawe data twese turasenze Mana buri wese wizeye iri jambo rimubere ijambo ry'umugisha rimubere ijambo ry'ubutsinzi bitavuga Imana ku buzima bw'abantu bitsindwe mu izina rya Yesu Kristo ahubwo imbaraga zose zibane natwe kandi Imana utugotesha amaraso ya Yesu Kristo kandi amasengesho turimo mwana twiteguye kwakira imicimezo cy'ibyiza ikamenyekana ku Uwiteka Imana bana natwe muri byose kandi uburinzi bwo butugaragareho urakoze Imana kugiye kubana natwe ni mu izina rya Yesu Kristo amen amore Imana akomeze kubana namwe mwari kumwe na Prophet Robert kandi mbasaba ngo mukomeze kuguma mu rugo mu izina rya Yesu Kristo amore Imana akomeze kubana n'ubuzima bw'Imana shalom shalom murakoze